nongeye kugusuza kandi nkwifuriza amahoro y'Imana mu byo ukora byose umunsi ku wundi bikorwa byawe uba urimo kugenda ukora ariko wateretse kuri Verite TV turagushimira gaciro kenshi cyane kandi uruwo kubaho wamaze kuba ukanda subscribe nyemerera umwanya nk'uyu nguyu tugiye kwinjirana mu makuru arimo kugenda avugwa na makuru agezweho mu mwanya nk'uyu nguyu muri sporo murabizi niho twibanda tugiye kurebera hamwe amwe mu makuru arimo kuvugwa muri ekipe ya Rayon Sport ekipe ya Rayon Sport yamaze kugarura intwaro zayo enye mu kibuga nyuma y'iminsi zitagaragara ariko nanone muri iyi ekipe hakomeje kuvugwamo amakuru menshi ibihano byagarutse ku bakinyi ubuyobozi bwongeye kubishyiraho mu nama yabereye mu karumuna ku munsi wo kuwa kabiri nama yaririmo president wa Yesu Jafderi ni nama yarimo abayobozi nyine biyi ekipe bongeye kwibutsa bareyo ko cyangwa se abakinyi biyi ekipe ko hari ibihano ni ibihano tugiye kurebera hamwe uko bikurikiranye ndetse nuko biteye ariko tuze kwibanda kuri izi ntwaro enye ekipe Sport yagaruye mu kibuga ese by'umutoza bigeze ko turimo kugenda tubibategura tubabwira ngo bimeze rite mfite dossiers ziremereye ni dossiers ziremereye tugiye kuganiraho zaba bakinyi ndetse n'ibindi birimo kugenda bivugwa muri iyi ekipe tugiye kubigura ko tubirebera hamwe icyo usabwa nuko utajya kure gusa mbafitiye amakuru menshi cyane ari muri iyi ekipe umutoza bita Seven Lundowing Vanderbook uyu mutoza arimo aravugwa muri ekipe ya Rayon Sport ndaje mbabwira ibye mu nkuru iri buze kubikurikira iyi ngi turacyarimo kubikusanya ariko nanone mbere ko twerekeza muri ekipe ya Rayon Sport kamaze nkubwire ko umukinyi wa ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi bamwita Intwaro Fiacre ubu akinira ekipe ya Tigraxi wo yaje kwitwara neza ubwo batsindaga Mamelodi Sundowns bitego bitanu kuri bine nyine baza gukomeza kuri penalty aho uyu musore yapanguruye penalty zigera kuri ebyiri yaje kuba azikuramo rwose ninako kandi kurundi ruhande ndakubwira ko Lionel Messi yatsindiye Ballon d'Or ye ya munane ku giti cye aho yaje akurikiwe na rutahizamu wa Manchester United Erling Haaland waba naho mu bagore iyi Ballon d'Or yaje kwegukanwa nyine n'umukobwa cyangwa se mubari umwari witwa Aitana Banomati wa FC Barcelona aho bizatangazwa ku iteriki ya 30 z'uku kwezi niho rwose biraza gutangazwa ni nako kandi umwana w'umukobwa wa Eritier Ruvumbunzinga umukinyi wa ekipe ya Rayon Sport ku munsi wejo yari yagize isabukuru y'amavuko ako nitwari kukarinza ingohe nako kandi umuryango wa Rayon Sport wongeye kwibutsa ko uri gukora ivugurura mu mushinga wa gikundira iwacu mu kagari ngo se ngo ubona umuhuza bikorwa mu kagari kawe akora neza inshingano ze ngo zo gushigikira abakunzi ba Rayon Sport kwiyandikisha mu matsinda ry'akagari utuyemo no gukusanya umusanzu niba hari amakuru wifuza gusangiza hamagara 0783 85 19 nagatari mpora makuru ifuza ushaka gusangiza nyine igikundiro nyine nimba umuhuza bikorwa wahiwanye mu kagari wa Rayon Sport adakora urabisangiza cyangwa se ubireporting winyuje kuri iyo nimero maze kugenda mbahereza nahandi uzajya ukura makuru ya indani muri ekipe ya Rayon Sport uretse ahanga reka twinjiranemo murabizi ekipe ya Rayon Sport yari ifite umukinyi Arise Rumogo wari wavunitse ugira wari waruhukijwe yajyanywe waba mu gihugu cya Uganda kugira ngo nyine yitabweho n'abaganga ndetse anaruhuke Nsabimana Emabre we wavunitse ino ibyo bakunze kwita fracture ndetse namvuye kuri Banko Emmanuel wahawe ikarita y'umutuku na Muhire Kevin kubera utubazo twutwa ngombwa ubu amakuru dufite aturuka mu nzove witwa Nsabimana Emabre niwe wenyine utaragaruka mu kibuga Serumogo Ojera Muhire Keve ndetse na Manu abo bameze neza ndetse biteguye gukina umukino uri ku munsi wo kuwa gatandatu ku isaha 9 nubwo Kigali Pere
idahari niyo makuru dufite amakuru agera kuri Vete TV ravugwa ko nyine umujyi wa Kigali wamaze kumenyesha Ferwafa ko Kigali Pere kuva tariki 26 kugeza tariki 29 zabirimo kukorerwamo umukino yo kuyivugurura ariko uyu mukino uzahabera ku wa gatandatu tariki 21 ku isaha y'isake nduzahabera kuko imirimo yo gutangira kuvugurura ntizaba yatangiye abakunzi ba Rayon Sports murasabwa kujya kuyishigikira rwose kugira ngo ikomeze itahukane insinzi nkuko bisanzwe kigendanye n'umutoza Mohamed Wade n'uri akomeza kuba toziye ekipe imikino itatu isigaye dore ko muri iyo nama naje kuba nkubwira nyine yafatiwemo imyanzuro yabereye mu karumuna ku munsi wo kuwa kabiri yaje gufatirwamo imyanzuro ku mukinyi urukerewe ku myitozo azajya hanishwa abandi y'ibihumbi 20 usiba imyitozo nta mpamvu 50,000 ikarita y'umutuku y'amafuti ni noti y'ibihumbi 100 muri inama kandi hafatiwemo ku mukino wa Sunrise na Football Club na Prito wa Sunrise Police ndetse na APR uyu mukino izi mikino zo mu karita tukubakeneyemo amanoti 9 bitaba ibyo nyuma y'imikino komite ya Rayon Sports izongera guterana ifate imyanzuro ikomeye cyane kuko ngo Rayon Sports irashaka amanota gupfa no gukira ikigendanye n'umutoza Mohamed Ward niwe ubayuragijwe ikipe muri iyi mikino itatu abariyo mutekereza ngo Rayon Sports ngo irahitiza n'umutoza ngo ahitatoza derby ibyo byo ntabwo birimo gusa amakuru twaje kumenya twaguyeho indani yuko umutoza uzatoza ikipe Rayon Sports rwose ntagihindutse nkuko byatangajwe tariki ya 29 azaba ari muri stade arimo kwirebera derby hanyuma ibindi kazabikurikirana nyuma yuko arebye uyu mukino hari amazina menshi twakomeje kugenda tubabwira umunya Burkina Faso Hitimana Thierry toje ikipe y'igihugu y'u Burundi ndetse akanyura akananyura hano mu gihugu cy'u Rwanda muri ekipe ya Espari mvuga ni Jimmy ndayizeye ni byinshi birimo kuvugwa havuze Seven Bundomik uyu yatoje ekipe y'igihugu ya Cameroon atoza Zambia atoza ekipe yitwa Safari atoza Simba atoza Wydad yavuye majya muri ekipe yitwa Aba uyu ngaraca ekipe Rayon Sports 2012 by'umushahara buri kwezi abatoza ni benshi kwabimereye ko rwose buri mutoza ugarutsweho cyangwa se uvuzwe ko agomba kuza muri ekipe Sport ko duhari kugira ngo tubibatangarize Inventive mukomeza kubana umunsi kuri munyemerere so ezanga turazogoroka n'izindi updates ziri buze kuba zigezweho mukomeze mugira ibihe